Ya TN Productions barakugezaho neza cyane. Nani the creator nigarukiye. Iyi ngi ni trailer ya episode ya gatatu ya Stick Money. Mugenze Katrore. Ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi. Ni ukuva mu gasuko ari tujya mu buki. Katrore. Uyu musaza ni icyamamare yagukira muri filime yitwa Amarira y'urukundo ari papa wa Fabiola. Yagarutse muri aka mwaka iyi filime sasa noneho. Iyi episode ya gatatu irimo ibyamamare gusa. Nyari we muramuzi. Yagukira mu Mago series. Yagukira mu mfura yanjye. Katrore. Hakuna ngashara makuza yitotopo. Itunda ku ruhande. Coming soon karaje vuba. Katrore. Karaje vuba. Episode ya gatatu ya Stick Money. Nakubwiye ngo nukuva mu bwiza ujya mu bundi. Katrore. Abishe papa wanjye. Bagombe babyishyure. Rakanyari nyari. Basi muzehe ni icyamamare. Yagukine mu marira y'urukundo. Ari papa wa Fabiola. Nawe muri no episode yagarutsemo. Ni ibyamamare gusa. Shehe hakunanga. Shehe bamushyiramo. Bas. Coming soon. Stick man. Episode gatandatu mugenzi Katrore murafitwe. Ndabafite.